Mu kiganiro cyatanzwe na Minister Philbert Nsengimana kibanze hanini ku kwihangira imirimo icyerekezo cyitwa Happy Generation ndetse n'ubuyobozi. Yababwiye ko mu gihe ufite abantu bagukurikiye kandi bakagutega amatwi bagakurikiza ibyo uvuga uburi umuyobozi, abasaba gukoresha neza aya mahirwe mu gukangurira abandi kwihangira imirimo biteza imbere. Nyuma yo kumugezaho imishinga yabo, Minister Philbert yahise agirira abantu bangavu icyizere kubera imishinga yabo, yongeraho ko baramutse babonye ubufasha iyi mishinga yagirira akamaro u Rwanda. Akomeza avuga ko abantu benshi bakunda gutsindwa kubera abantu batera ubwoba, ariko mu gihe utinyutse ugakurikirana n'abandi byose bishoboka kandi ugahindura amateka. Minister Philbert yasabye Banyampinga kuba abavugizi beza mu gukangurira urundi rubyiruko mu kwihangira imirimo, kubera ko ikamba ntabwo ari ryo bakwiye kurarikira, ahubwo ishyirwa mu bikorwa by'imishinga yabo niyo ikwiye kuba razishinga kuko igirira akamaro rubanda nyamwinshi. Hano bageze buri wese noneho yaba ari wawundi uzabona nimero ya mbere, wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, nababwiye yuko uzatsinda si uko zaba yambaye iriya kamba rya misa. Uzatsinda ni wawundi uyu mushinga we uzajya mu bikorwa, impinduka nziza yifuza kubona ikagera ku bantu, ibyiza yifuriza abafatanya cyangwa abagenerwa bikorwa cyangwa se abanyarwanda muri rusange bikabageraho, uwo ni wo mutsindo w'iri rushanwa kurusha uzatahana igikombe. Mu kiganiro bagiranye n'umuyobozi wungirije wa komisiyo y'igihugu y'itorero Brigadier General Emmanuel Bayingana ku bijyanye n'urugamba rwo kubohora igihugu ndetse n'inzira yo kwiyubaka, Banyampinga basabwe gutekereza no kureba kure bateza imbere ibikorerwa mu Rwanda mu rwego rwo kurushaho gusigasira ibyagezweho. Abanyarwanda bose batangiye kwihangira imirimo bakizigamira amafaranga, bagatangira imishinga badafite ubwoba, bakareka kuvuga gusubiza abazungu, ahubwo dukore ducuruze n'abanyamahanga. Ntimubona ko byatangiye? Ubunyarwanda bagenda isi yose ntaho batakigera, agacuruza akiga imishinga akayikora, ubungubu batajya gukora ibirwa no kuza. Uwase Hirwa Honorine hamwe na Iradukunda Elsa bemeza ko ibiganiro bahawe barushijeho kumenya neza icyo leadership bivuze, ndetse bahiga ko bazarushaho guteza imbere no kumenyekanisha ibikorerwa mu Rwanda. Nzibanda ngiye ku bintu bikorerwa mu Rwanda kuko urubyiruko rwinshi rufite impano, hari ibintu byinshi byakora. So ngiye nzabera brand ambassador mbadvertisingira ibintu bakora. Numvise ko nta nzozi n'imwe itabasha kugerwaho, nta kintu na kimwe kidashoboka, kandi ko icyo ari cyo cyose wahatanira udacitse intege wakigeraho. Yajyana dukosora cyangwa se ananononsora kurushaho ibyerekeranye n'amapoje yacu, hari byinshi twamwigiyeho. Banyampinga basabwe kuzaba abavugizi beza kubera ko bafite abantu benshi babakurikira kandi bagashyigikira ibyo bakora. Babasaba ko bagomba gukoresha amahirwe mu gukangurira urundi rubyiruko kwiteza imbere. Andrew Kariba, Televiziyo Rwanda, mu Karere ka Bugesera.